Genda utangire. Twongeye kubasuhuza mu mwese muri kurikiye kuri YouTube channel yacu. Nk'uko mubizi, ni Bozize Francois Hollande Official. Wakora share, ugakora subscribe, twese tukizamukira. Uyu munsi turatembeye, tugeze Kabukuba, ikigo cyiza cyane. Gusa nyine ntabwo byoroshye, harimo imbogamizi nyinshi. Dufite abana benshi bahiga, ariko biga mu by'ukuri biga hadasaka, hadakinze, nta nzugi zirimo pe, nk'uko mubyiboneza. Intebe nazo ntazo, ariko abana ngo hari intumbero bashaka kutugezaho. Reka tubumve. Mbo mu by'ukuri tubonye umwana w'umukobwa wiga hano kuri Ecole Primaire Kabukuba, afite intumbero ngo nubwo yiga amashuri ngo atuzuye, ngo ariko ngo ntago ngo bizamubuza kuba icyo ashaka kuba cyo. Muri bo mwitwa bande? Uwingeneye Françoise. Unyene François, muraho neza? Turaho neza. Mwaye hano muravugana na YouTube channel yitwa Bozize François Hollande Official. Mu by'ukuri tubasanze muri kwiga, mwiga makangahe? Wa gatanu A. Mwiga mu gatanu A. François, kwiga se mu mashuri tubona nta nzugi zirimo, nta n'intebe, ubona bimeze bite? Mbona ari ibintu nyine bidasanzwe, ariko mu by'ukuri mbona bari kugenda babyihutisha, bashyiramo gake gake. Bakugenda bashyiramo gake gake. François, mu by'ukuri se urabona numara kwiga wumva aho uzaba iki? Njye nimara kwiga nkaba nzi ubwenge neza, numva nzayobora abandi bana, nkabigisha ibyo nize. Mu by'ukuri ushaka kubanza ukaba doyen w'iki kigo, warangiza wazarangiza kwiga ukaba umuyobozi? Eh. François, rwose tukwifuza amahirwe menshi, urugendo ruhire. Gusa ntabwo byoroshye. Aya mashuri ndi kubona se niyo uzigiramo ukagera kuri ibyo byose? Ariko nyine bari kugenda batera imbere nabo, bayashyire, babikorera vuba vuba, ibintu biri kugenda. Ariko mu by'ukuri ugomba kugera ku ntumbero yawe. Eh, niko bigenda. Turagushimiye cyane François, urakoze. Namwe. Hano muri Ecole Primaire Kabukuba hari abandi banyeshuri bahiga, intyoza. Intyoza ni intore rwose, bafite intumbero, bafite umutima umwe, mbese bunze ubumwe, kandi ngo bashaka kuba bazamuka bagatera imbere. Mwitwa bande? Aha twitwa ba Muherwa Emile. Amazina yawe yitwa Muherwa? Emile. Emile. Emile, ahangaha uri ni kuri YouTube channel bita Bozize Francois Hollande Official. Kuri YouTube channel wakora subscribe na share. Mu by'ukuri se ko tubona wiga hano mu buzima bugoye, numara kwiga uzaba iki? Njyewe numva nzaba nka gitifu w'umurenge. Ushaka kuzaba gitifu w'umurenge? Eh. Ni iby'agaciro cyane. Urabona bizakunda kuri aya mashuri yacu mbona atari yuzura rwose, mbona bikigoye? Byo ni imbogamizi kuba bitaruzura neza, ariko tuyakoresha uko ari. Tukiga nta kibazo, ariko nabyo biri kugenda bicamo. Izi ntebe mbona mwazikuye hehe? Ndimo ndabonamo intebe zitameze neza. Izi ntebe mwazikuye hehe? Izi ntebe twabaye tuzitiye hano hepfo ku rusengero kugira ngo tube tubonye aho twicara. Mu by'ukuri ariko ngo umugambi ni umwe, mugomba gutwika Uyu mugacumita rwose. mugambi ni umwe, tugatwika sitatu, tuzizamura, tuzimanura, ahantu hose akatubera Mu by'ukuri bakaba subscribe na share, noneho mukizamukira. Wowe ugomba kurangiza kwiga ugatuyobora. Nkaba gitifu w'umurenge rwose, ibyo ngibyo nibyo ngiye nifuza. Nubwo wiga izuba rikwica, imbeho ikwica, imvura ikwica, ariko kuba gitifu niyo ntero. Oya, burya baravuga ngo ushaka inka ngo aryama nkayo. Yes, ushaka inka ngo aryama nkayo. Nta mpamvu ngo kwiga ahantu hadakinze yajya nawe mbesha ubwenge n'uwiga ahantu mu mataje cyangwa ahantu hakinze nawe. Iyo imvura iguye mubigenza mute, ko mbona nta nzugi, nta n'ibirahure birimo, mubigenza mute? Imvura se, imvura yiguye turiyeranja nyine, nta kundi. Iyo imvura iguye mwebwe mutamwiyeranja, mukajya nko mu kabati cyangwa mu nguni? Mutamujyana mu tujya kabati. ahantu hatari kugera imvura, akaba ariho duhagarara. Turagushimiye cyane musore wacu rwose, intego ufite ni nziza, kuba wakwiga amashuri nk'aya ngaya atanoze, atuzuye neza, ariko ukazaba gitifu w'umurenge. Turagushimiye cyane. Samura. Abana ni benshi kandi bari gutwika, mu by'ukuri ngo barashaka kwizamukira. Twakiye undi mwana mwiza w'umukobwa nawe tubona wiga hano kuri iki kigo. Mwitwa bande? Nyiramirimo Albertine. Nyiramirimo Albertine. Albertine, wiriwe neza? Yego. Umeze ute Albertine? Ndaho, ndashima Imana. Nawe wiga muri iki kigo? Yego. Iki kigo kwiga, imyigire yaho umuntu imeze ite? Imyigire yaho ni myiza, usibye yuko dufite ikibazo cyo kuba nta nzugi zirimo, nta n'amadirishya. Ariko turiga bikagenda. Abarimu banyu ngo ni abahanga, barandahiye rwose ngo nimwe bahaye abarimu ba mbere bo muri aka karere. Ii, Mubona abarimu banyu bashoboye? Barashoboye None cyane. nimara kwiga hano muri ubuzima butoroshye, murabona muzaba iki? Eh? Nimara kwiga hano muri ubu buzima mbona butoroshye, ndabona nta nzugi zimbonamo, nta zirajyamo, ibirahure nabyo ntabyo. Mu by'ukuri murabona muzaba iki nimumara kwiga hano? Njye mbona. Nzaba umuganga. Wowe uzaba muganga? Ubwo mu by'ukuri niyo ntego, ugomba kwiga ugatiga za nursing na za farumasi, ugatebera umuganga. Uzaba muganga warize mu mashuri adakinze, wifite icyizere? Kwiga mu mashuri adakinze ntacyo bitwaye. Wewe wifite icyizere ko ugomba guhita uba umuganga, ugashwanyaguza rwose ukavurira igihugu? Nimanukiye. Ukimanukira. Urakoze cyane Nyiramirimo, tugushimire cyane, urakoze. Murakoze. Amazina yanyu mwitwa bande? Witwa Ndori Cyusa Prince. Ndori Cyusa Prince, nawe tugusanze hano muri Ecole Primaire Kabukuba. Hano muri Ecole Primaire Kabukuba twasanzemo bakuru bawe, abarimu beza. Bakuru bawe bamwe ngo ni abaganga, abandi ngo ni abagitifu, abandi ngo bazayobora bagenzi babo. Mu by'ukuri nawe wiga mu kangahe? Wiga mu wa gatatu. Prince Cyusa Ndori, nawe se ufite intego nk'iya bakuru bawe, ngo nubwo wiga amashuri ngo atuzuye, ngo atameze neza, ngo ariko ngo mu by'ukuri ngo wumva uzaba iki? Wowe uzaba minisitiri w'ubuzima. Uramuzi? Yitwa nde? Wowe uzaba mu minisitiri w'ubuzima, ushaka kuzibera minisitiri w'ubuzima. Yababa we, mu by'ukuri rwose urabona se bizakunda kwigiramo amashuri? Bizakunda? Wifite icyizere cy'uko bizakunda? Uzabigeraho ute kandi wiga mu mashuri adafite intebe, atanakinze? Ni abarimu babigendamo neza. Abarimu mufite, abarimu babigendamo neza, bameze neza. Aha twavuga nka mwarimu nde? Nka mwarimu nde wo twavuga ubigendamo neza? Reverend. Yego, mwarimu wanyu yitwa nde? Mwarimu wanyu bigisha yitwa nde? Mwarimu wanyu yitwa Bozize. Uzabigendamo neza. Mu by'ukuri turagushimiye cyane none Prince, urakoze.